Yes, nkuko mubizi rero iyi ni half time nk'ibisanzwe kimwe musabwa no gukanda subscribe, likes ndetse na share kugira ngo nabandi basangize ibyo uba ubona kuri half time. Tujye kuganira rero na Ntwari Jacques ni umukinnyi hagati mu kibuga mu kipe ya Bugesera. Yari umukandida mu kipe y'igihugu y'abato yaba abatarengeje imyaka 17 na 2023. Ni umwe mu bakinnyi bafite karite zo kuba bazi gutanga pass mu kibuga, koorganiza mediane ndetse no gukorana na bagenzi be hagati mu kibuga. Tujye kuganira nawe tubwire mu myaka irenga 5 amaze muri Bugesera, tubwire se n'icyamufashije kuba umukinnyi uramba mu ikipe, ari umukinnyi ngenderwaho, ari umukinnyi ukundwa n'abatoza cyangwa se uba choice y'abatoza, kuko tuzi ko Bugesera ari imwe mu makipe ahindagura abatoza cyane. Atubwire ibanga akoresha kugira ngo abatoza bose bamwibonemo babe bamukoresha. Anatubwire se yazamutse ate, yaturutse he, yaje avuye he, yageze muri Bugesera gute. Anatubwire ngo n'imbogamizi nk'uko mu kazi kose umuntu abakora agenda ahura n'imbogamizi, anatubwire n'imbogamizi agiye ahura nazo mu gukina muri Bugesera, anatubwire ibyo ateganya imbere. Reka rero tuganire nawe kugira ngo tumenye byinshi bitandukanye kuri Ntwari Jacques. Ushobora kubukunda amakuru y'imikino agezweho, ushobora kuyasanga kuri halftime akadomo rwa. Niba ukunda amakuru y'imikino wayasanga kuri halftime akadomo rwa. Agira ngo aratangira twibwira ko nta nawe ni mukuru aratwibwira mu buryo burambuye, tutubwira ati wenda nitwa Kayijamahe nkora iki n'iki n'iki gutyo turakwaki. Murakoze. Amazina yanjye bayita Ntwari Jacques, nkaba ndi umukinnyi w'ikipe ya Bugesera FC, nkaba nyina hagati mu kibuga. Kenshi iyo myanya yose hari igihe nyisanga, ariko akenshi 8 na 6 ni abatoza bakunda kunyinisha cyane. Amakuru se Jacques bimeze bite? Ni meza satu. Acha blag. Bimeze neza kabisa nari. Ibihe bya Covid byo kuguma mu rugo no kutinyagambura ngo umuntu abe yajya mu kazi ko gukina umupira, ubuzima bumeze bite? Ubuzima bumeze neza, ntabwo kumva nta kazi gahari, ni ukubyuka ukirirwa mu rugo, hanyuma ugoroba cyangwa mu gitondo wabyutse kare ugashaka itize nkeya ukora zo kwirukanka ahantu, ugasimbuka umugozi, ukora abudomino, kumva n'uwo munsi. Bugesera se muri kubaho umuti, twigeze ushize kubona bari kubaha 1/3 bukeye bagikuraho, ubuzima bumeze bute? Tubwizanye ukuri. Ubuzima muri Bugesera ndumva ari uko nawe ubizi, kontra zaje guhinduka bashiraho ko tuzaduhembwa 1/3. Ubwo barakiduha ariko baje guhagarika amasezerano, ariko nta kibazo bitwaye, ubwo ni ugutegereza igihe shampiyona zizasubukurwa bakatubwira undi murongo ukuntu bizaba bimeze. Hanyuma hari ikibazo wenda ngiye mfite kuri abavuze ngo kiriya 1/3 bagikuyeho, babwiye ko mubaye free, bababwiye ko mukiri abakozi babo, donc babasobanuriye iki? Urebye nta byinshi badusobanuriye, ariko nk'umukinnyi nawe ubureba nka kontorari ubafitiye ukivuga, ubwo nawe umenya ko umenya ahazaza hawe. Ndumva ari ibyo nabivugaho. Muracyari abakinnyi, ufite amasezerano ya Bugesera aracyari umukinnyi wacyo? Ufite amasezerano aracyari umukinnyi wa Bugesera, kuko n'ubundi shampiyona imara amezi 7, ko ndakeka ariyo bagombaga no guhemba cyangwa 8 barabikoze. Ndumva ari ibyo. Ufite undi mwaka wa Bugesera ni umukinnyi wa Bugesera, uwarangije amasezerano cyangwa ushaka kugenda azumvikana na ekipe ya Bugesera bamurekure cyangwa ahagume. Kuri wowe bimeze, uracyafite amasezerano hariya? Kuko turi mu gihe cya transferi, abakinnyi bari guhindura amakipe, abandi bari gusinya, wowe uracyari Bugesera cyangwa warasoje? Ubu ndacyari umukinnyi wa Bugesera, umwaka umwe niwe nsigajemo, ariko binakunze tuganiye neza nshobora kujya ahandi, ariko ubu ndi umukinnyi wa Bugesera. Kuko Bugesera irambye cyane kabisa. Nagendaga nongera kuko batoza bambonagamo ubushobozi cyangwa nuza komite bakagenda banyongera amasezerano, ntabwo ari ubwago, ni imyaka myinshi nasinye. Nari mvuye mu ikipe y'Isonga 2014 gutyo, na 2014
ubwo nagiye muri Bugesera tinyamo imyaka ibiri genda nongerwa gutyo kugeza na n'uyu munsi oui non agatanda tubanze giye kuza ikitemeshatu ubu waragiye uzisinyira eh ariko nyine nagariza izindi za danje nyine nawe urabizi twari tukira abapeti tugiye mu cyambere urikumva hari ukuntu uburyo badufataga ariko umuntu atangiye gukura hari uburyo nawe bigenda buhinduka kandi bwiza n'abasore bizi kuri umukinnyi mwiza mbibwirwa n'abandi abatoza n'abakunzi b'umupira benshi ariko nanjye hari ibyo nirebamo nkabona ko kubera icyo nabimbwira abimbwira ko ni umukinnyi mwiza nanjye nakwisanga abona ko hari ibyo nzi kandi nanjye napfa byatanga umusaruro mwiza karite ufite yihariye hariya hagati mu kibuga ni nk'iyi njyewe nk'abatoza ikintu toza benshi bankundira atoza bankundira nko kuorganiza umukino ko nanjye byo nubino nisangamo ko umutoza umwe babiri batatu bane batanu babikubwiye ubwo wumva ko nawe ari ibintu bikurimo Daniel yawe na Steve se uracyayibuka ndayibuka cyane kabisa ari mediale nziza cyane kabisa wagira nk'iyakangaye muri mediale wakinyemo muri Bugesera mediale nawe era niyo mediale ya mbere kabisa ndayibuka bwa nyuma mutsinda polisi ibitego bitatu kuri kimwe hariya ku kibuga cya Kicukiro kuri anniversaire ya Seninga mwari muryoshye cyane byari byishimo nawe urabyumva umutoza yari afite anniversaire maje tumeze neza dutsinda na polisi ni ekipe ifite izina rikomeye iri hejuru dutsindira iwawe bitatu kimwe kumva ko byari byishimo ku muntu wese wari uri aho hantu muri kiriya gihe wari on top tukubona muri minota 90 ya Bugesera ku bwa Seninga hagiye dusa naho tukubuze byagenze bite wafashe akaruhuko byagenze gute Seninga ni umutoza mwiza umutoza wanoje no mu isonga yamaga umwanya nkakina ariko inyuma yaho haje undi mutoza bitasani nawe narakinaga iminota 90 kabisa nkayirangiza ariko ino se zitangira nibwo najemo impinduka kuko Bugesera yahise azana umutoza bita Juste nawe ni umutoza mwiza yankundaga ariko naje kuza mutangiriro naje kugira ikibazo cy'imvune nyinshi nkajya mvunika ejo nkaza nkakina ejo nkavunika nanjye sinzi byambagaho Juste ahita yongera aragenda bazana kuca amasudi nawe aza haraza nkajya nyina sijo sinyine urikumva ko ikintu cyagiye kingora cyane no guhindura abatoza cyane kuko ndakeka kuva nagera muri Bugesera natojwe rimwe n'umutoza sezo yose indi nasanga mpindura ni mu bintu byandindije nanjye njya ntekerezaho guhinduranya abatoza byarakudindije cyane kabisa kuko birumvikana ku mukinnyi iyo utamaranye umutoza n'igihe kinini hari impinduka ziba ari aza akenshi abatoza bo mu Rwanda baraza bagakora recruitment yabo bwiye gusanze mu ikipe yazanye umukinnyi mukina ku mwanya umwe atangira ya shansi wa wundi yazanye bigasaba gukoresha za mbaraga nyinshi kugira ngo nawe ufate umwanya hanyuma Bugesera ino sezo twabonye nibyo kuko yazanye abakinnyi benshi nk'uko bivuze bihuza uvuga uti natangiye kuvunika mu buryo ntanazi ntari nsanzwe mpura nabyo twavuga ko wenda baguteguraga kuko mukunda kubivuga wenda simbivuze nk'uko abanyarwanda bose babizi warateguwe aya ntabwo yateguwe kabisa nibyo nimba byaranabaye nabyo nzi ariko njyewe nizamvune zisanzwe tuma umuntu wese yagira imvune hari match njyewe nakubonyemo izo ntabonye ubwo sindi bujye kuzivuga kuko nta busobanuro bwazo naba mfite shaka ntabwo nakubonaga kenshi muri mediane mbonaga wahinduye umwanya uri ku mpande uri inyuma y'abataka byabaga ari ubwumvikane bwawe n'umutoza cyangwa byabaga ari itegeko ry'umutoza ugomba kubahiriza kuko kuca amasudi rero kuca amasudi ni umutoza mwiza ariko
nta mukenye kwa Masudi nta mukenye ugira umwanya ubwagushize ugomba kwakina njye kenshi yanyinishaga inyuma y'umwataka cyangwa ku mpande ariko ko sinari nari adaptaga nkakina kandi nkakina neza kwa Masudi nta mwanya uba kuhinduranya imyanya cyangwa poste mu kibuga nishobora kuba byaragusigye experience yo kumva ko uri umukinyi rusange utari umukinyi wa poste yabana nanjye byanyeretse ko byose bishoboka hano hose ndakina ariko nataka ku imyanya yose yataka kuriya yataka ariya ndayishobora cyane akenshi yo ukina wataka bisaba no gutsinda ibitego hari igitego baratsinze wenda cy'ishoti wenda ry'inyuma y'umwataka na sezona igitego natsinze ariko natanze amasisi tagera muri kuri match nakinye match enye natanze amasisi ebyiri kumva ko nagara amanota mabi hari iyo nza gukomeza n'ibindi hari byo nari kuzakora nuko ahisaza mu kino kibazo cya covid usanga bagaritse akenshi ari hagati mu kibuga wenda abafana bo ntago bakunda kubisobanukirwa benshi babazi ko ari ibintu byo kujyamo gusugatera imipira ukagira gute uriya mwanya wa gatandatu n'umunani tubwire wenda nk'abakinnyi ubona hano muri b'abanyarwanda ntabwo kuko bo hanze bo bibari gahunda zabo nk'abakinnyi ubona ushobora kuvuga ati ndi kumwe n'akanaka hariya wenda Steve tube tumuretse kuko mbona utazanamwibagirwa fati umuntu bampaye nk'akanaka tugakorana hariya hagati nta kipe yapfa kuharenga abakira muri champion y'u Rwanda yewe umuntu mbona uri hejuru ari ku munani ni CDB ushaka umunyarwanda mbona uri hejuru ku munani hagati nk'uwo wamusimbuza w'umunyarwanda hariya navuga Jihad Bizimana Jihad hanyuma uri hano muri shampiyona mbere hano muri shampiyona mwana mbona uri hejuru biragoye tubwire nka batatu ushobora kuvuga ati ni imvugo umwe wenda abandi barandeba nabi ari icyo kibazo cyaguza abantu bari hejuru ubu hari ukuri w'umuraperi hari Zidane hari ako hari undi muntu nemeranye ahubwo niwe wari wacitse umuntu bita Titi buriya Titi yo muri nawe muri mediyani mbavuga ko mfite akazi kabisa Titi kabisa abo bantu batatu na Kalisa Rashid barimo abakinnyi benshi beza nuko nyine nsabye abo batatu ariko kumuvuga kuko akenshi mumutinya ngo batandeba na uri hejuru yabo nini Titi kuko Titi ni umuntu kabisa nuba iyo muhuriye muri mediyani ufite akazi kabisa hanyuma imyaka itandatu muri Bugesera ni igihe kinini n'agafaranga wagiye ugakoraho ubona byarakuzamuye mu buzima bwo hanze y'ikibuga cyangwa ni bya bindi byanyu nk'uko mukunda kubivuga oya hari icyo byagiye bimfasha mu buzima bwo hanze kuko hari ukuntu umuntu aba afite inshingano izo nshingano kandi ziba zikeneye ubwo bufasha kumva ko hari inshingano agiye nuzuza ku ruhande bitewe nayenda nawe amafaranga mpembwa muri Bugesera ndashima Imana kabisa hanyuma kuba waravuye mu ikipe z'abato ukagera muri Bugesera ushaka wenda kuba warakinnye wenda mu ikipe wenda z'iwanyu i Musanze n'ubwo wenda utabitubwiye ariko ni iwanyu sinzi niba urabihakana gatari iwanyu oya ni mu rugo kuko niba nakuriye kabisa hanyuma waje Kigali ute gukina umupira ntagenze natangiye nyina mu masantere y'Imusanze nk'ibisanzwe kuko nakinaga n'abandi bana benshi harimo ba Jadi ba Nshuti ba Kaneza ba Fiagara abana benshi bo mu Rurengeri rero twaje gukora selection yo kujya mu kipe y'igihugu abato ninje 17 nza kuyitsinda icyo gihe hari Dardi na Kanamugire nibwo naje i Kigali mu Muranda 17 tukajya dukora amakampu umwe n'imwe tugasubira mu rugo rimwe noneho muri iyo selection baza gutoranyamo abana 15
waza kudushyira mu isonga harimo ba Jabel nanjye ba Jihadi abana benshi gutyo tujya mu isonga nibwo rugendo ntangira ndi mu isonga nza kuva mu isonga njya muri Bugesera ndumva ari urwo rugendo aramufata nyamana kuri Instagram yawe uri ahantu ku nyanja mumeze nka niba ari mu Misiri niba ari harimwe mwagiye yara twatuye muri ndato yindi twagiye gukina na Egypt mu Misiri ara twatsinze match ariko ntabwo twatsinze igitego kimwe tujya mu penalty tuvamo ko ambassadeur w'u Rwanda mu Misiri yari yatwemereye ko nitumushimije ari ndutsinda araza kudutembeza hari yari yadutembereje hari muri Nil muri Egypt 2017 ari Savio Savio niwe ari kapiteni Blaise ari vice kapiteni hanyuma kuba mu ikipe y'igihugu abavuga uti hari abakinnyi rwose twabanye bameze neza icyo gihe ku mupira ni nka kiriya gihe ni nk'abandi bavuga ati abangaba rwose narabarebera nkavuga ni kabisa dufite abakinnyi muri camp twa nari ikomeye naye harimo abakinnyi benshi bakomeye hari Jad wo muri Kiyovu hari muri ndavuga muri parti zitandukanye muri defense wajyaho ukasanga Makwiki Aimable muri polisi muri mediane wajya mugasangamo njyewe Jabel na Runi wajya imbere ugasanga Blaise ku ruhande Savio ku ruhande rundi Yamini point ari Abedi kumva iyo kipe ari meze ne yawe na Savio na yawe na Runi na Jabel ari meze neza ari mediane nziza kabisa ugiyikumbura Ami diari yabanye igihe kinini cyane. Tugana ku musozo nk'abatoza bagutoje n'uyu mutoza uvuga uti yungu kabisa namwambika n'umudari w'ishimwe nabiteguye. Abatoza benshi banoje beza kabisa. Ko ngiye kuva najya muri Bugesera natojwe n'abatoza beza kabisa. Beza kabisa. Ariko abatoza ntabwo buri muntu ugusigira ikintu ku mutima ukavuga ati nahira nko kuba kuma nyigera muri premier division umutoza bita kucari ari yamaye umwanya kabisa bimwe bishoboka ndakina anyubagamo icyizere ndamushimira cyane undi mutoza nanone nkomeza gushimira kandi ukingira n'inama kuca amashami nawe yarageze amu mwanya ndakina kabisa nawe ndamushimira tujya muri Maroc ni wari dufite ya cyane 20 ya Maroc. N'umubyeyi. Sinzi ko namwita ni Rasta. Nicyo kintu navuga. Tumugira abafana ba Bugesera rero dusoza. Abafana ba Bugesera ikintu nababwira nabasaba gukomeza kwirinda icyorezo turimo bakurikiza amabwiriza kandi bategereze shampiyona kuko hari byinshi bizaba byiza muri la champion izaza kuko ikipe ari byinshi iri kubategurira abayobozi ari byinshi bari kubategurira bizabashimisha bakomeze kwihangana kandi ndakeka bizagenda neza murakoze nangu ushobora kubukunda amakuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime akadomo rwa niba ukunda amakuru y'imikino wayasanga kuri halftime akadomo rwa